Nduvuga mba naravuze wa mufundi kumujyana mu cyumba. Mu cyumba? Mu cyumba. Tujya gukora iki? Ahubwo wowe mwagiye gukora iki? Mufundi, njye twagiye gukora iki mu cyumba? Chérie, hari ibintu ntashobora kwihanganira. Kandi se mbigize? Umaze kumbwira ngo iki? Ntabwo ko ntabwo mbwiye ko divayi yashize. Urambaza iki? Yashize ariko. Umva boss, ubw'umugabo inzoga iryoshye. Niko. Ah chérie, yashize ariko ni ukuri nanjye nari nzi ko yashize kuko nanjye ngiye. Mu kigaragara usigaye warasimbuje abafundi yewe. Ntabwo. Uretse n'uriya mufundi usuhuye nanjye nabonye uri mwiza cyane, urakeye bya. Ariko Genda nawe. Noneho uri iwakumpa rero shawe. Rahira. Kunyungutsa. Ariko nawe umva umugore wawe ntabwo. Umugore ubizanye, umugore wagiye umureka kandi njye uza gukurikiza kandi tugende vuba. Ubanza wumva kereka no mu amezi 2 y'inzu y'umuntu. Iyi nzu si iyanjye. Ni iyawe. Hari ikindi kibazo ufite? Kuba ibyo nabonye nabibonye birahagije. Ni ibiki se wabonye? Ibyo nabonye nabibonye byampagije. Uretse muri gato. Ibyo ubura guhaka umugabo wawe. Reka nkwereke. Ibi ni iki? Uretse mwapfa muri gupfa iki? Umugore we yantwara umugabo. Uko kingana ntabwo kizi guhaka yawe. Urumva? Ehe. Jya umenya aho ugarukira. Byose rero ndabivuze, harabaye. Bivuge. Uhereye none uzajya wikorofera. No, nta kibazo, nta kibazo. Byose ngiye guhera ku cya mbere bivuge. Ushaka ukivuge kuko ntabwo Ushaka nkivuge? Yego. Si ngibi bya bindi mvuga. Si ubwo muri buri cyubwo bw'ubu. Si ngibi. Kigali ngize abafundi. Ahubwo se we bite byawe? Abamotari nabo bateyemo. Ubundi bite byawe? Ntese uyu ni umugore wawe? Niba nawe nishaka. Nawe urabyumva, nuko mba nariye amafi ava mu isafuriya ndajyamo, noneho muri firigo rero ibirimo. Uzi none amaguru. Reba, ni ukuri mba narashishe n'ibyaha byaraje. Umva, reka tugende rwubake, ndahagusanira hose hose. Sha hose ni ukuri. Eh, okay, ku cyumba nawe. Aho ngaho.